you. My whole life falls in line. I prayed for you before I called you mine. Why? Nishije cyane ntabwo nzi ko nyine biri bugende gutya nishimye cyane ngo nyine munamenye n'impamvu mba narabahisemo nuko nyine mamuri ku mutima nkuko rusagara yatangiye bibabwira sibyo nge kuri uyu munsi nta bintu byinshi cyane nababwira uretse gusa komeza kunshyigikira muranzi komeza kumpushinga ibintu byose nibiri imbere bikazagenda neza cyane urebye nibyo ariko ndabashimira cyane nivuye ku mutima sinabona icyo mbashim icyo naba cyangwa se sinabona icyo navuga kuri uyu munsi uretse kubashimira gusa kandi turacyari kumwe ibyiza biri imbere ndabyi I hope ibyiza biri imbere to love.